Reka nizere ko mumeze neza cyane mwese mukomeza kujya mukurikira ibiganiro ngenda nkora yaba bankurikira ku mbuga nkoranyambaga yaba bankurikira kuri WhatsApp yaba bankurikira by'umwihariko abo kuri Twitter by'umwihariko abo kuri Instagram n'abantu bantu tugenda duhurira henshi hagiye hatandukanye nabonye ibitekerezo byanyu bigiye bitandukanye kuri post nakoze mu minsi ishize ni post nabonye yazamuye amarangamutima y'abantu benshi post ijyanye no gusezera ku Isibo TV ndetse by'umwihariko mu kiganiro The Choice Life ndetse na The Choice Life kuri YouTube abantu benshi nabonye ko mwakurikiraga ibyo nkora cyase mwakundaga n'ibyo nkora ibitekerezo byanyu nagiye mbisoma byose uko byakabaye yaba kuri Twitter yaba kuri Instagram ndetse nabagiye banyandikira inbox ya WhatsApp iriya post nayikoze nyuma yuko mbo abantu benshi mwakomeje kugera mumbaza ese kuri nkugikora kuri The Choice ese ko tutakikubona bimeze bite hachimo like nk'ibyumweru bibiri tukiri mu process yenda ndaza kubisobanura mu kiganiro kindi kiza gukurikira ikindi iki tukiri mu process zo kugira ngo dukomeze gahunda z'akazi ariko biza kurangira bidakunze so uyu munsi rero urugendo rukomereje ahangaha urugendo rukomereje aha kuri YouTube channel ya DCTV Rwanda I know ko wakunze ibyo nkunda atari bwa buryarya bwa babandi stira zakomeza kubikunda ibyo nakoreraga handi none hiwanje ho bigiye kwikuba inshuro nyinshi cyane murumva nyine kuba imbaraga washyiragamo ujya gukorera umuntu cyangwa ujya guha umuntu imbaraga ahaga umuntu iyo ugiye kubyawe ziriyongera kandi ziriko so n'urugendo rutangiye rutoroshye rugeze gute ushobora kuvuga ko ari ugusubukura kuko before yuko njya hariya n'undi nari mfite DCTV Rwanda ariko abenshi mwamenye ku Isibo TV ndetse no kuri The Choice by'umwihariko ibikorwa bigiye gukomereza ubusesenguzi bugiye butandukanye inturu zidaca ku ruhande by'umwihariko ziba zifite n'ibimenyetso zimwe abantu bavuga cyangwa se batavuga donc mu nkuru muzajya mumenya ikiri inyuma y'inkuru inkuru siba ari inkuru gusa so kuri DCTV Rwanda muzajya muhabonera ibintu byinshi bigiye bitandukanye ama interview ibitaramo ibintu byinshi bigiye bitandukanye ndetse nanone tuzaza na segment nshyashya tugiye kwintroducinga vuba nzi neza ko muzakunda uko byagenda kose so guys mukande subscribe bane natwe ndetse gire inshuti zawe uvuga ati ibintu bigiye kubera ahangaha bigiye kubera kuri DCTV Rwanda ngeho nitwa DC Clema reka mbashimire aho muri mu bice bigiye bitandukanye yaba bari hanze y'u Rwanda bari mu Rwanda bakunda by'umwihariko ibyo nkora reka mbashimire iyi link uyifate uyisangize umushuti wawe cyangwa se umugenzi wawe urangize uhita umubwira ati naha bigiye kujya bibera ndabakunda cyane